Cheetah Magic. Ok. Anne-Marie, niba mwiza niba turi kumwe hano ni mukuru wanjye Anne akaba agira amahane cyagitsure nyine cy'abantu bari aho ngaho n'amahane umuntu aba yifitiye tu akanayasohora atari na ngombwa uzi uko guhana kwe cita mbere yuko ni Maria yatwara abana gaturi babiri tubana mu nzu noneho hari ibyo nakoze nyine bitari byiza nanjye mbibona impano wanto yihariyeho tutazi ni iyihe nanjye ndashaka kuyimenya impano yihariyeho Cheetah Magic. Ndagusuje kandi nkwifurije kugubwa neza gukurikira Cheetah Magic TV online nitwa Julius Cheetah ngo hari kazi kandi ndagushimiye ko warakoze subscribe umunsi ku munsi tukabana kandi bikagenda neza. Ngiye kuganira n'aba mama beza muri kubona kuri kamera bahuriye kuri byinshi cyane bitandukanye. n'aba sisters n'abanyamakuru ni byinshi bahuriye baraza kutubwira mu kiganiro turi kuri Shiba Hotel mu Kiyovu. Duhaye ikaze by'umwihariko niyo gira murakoze cyane umeze neza Anto umeze neza introduction ya Anto irihariye reka nkureke uyikorere irihariye cyane nitwa Antoinette niyo ngira ndi umunyamakuru ndi umubyeyi ndi no mu business woman hanyuma nkaba ndi muri umuntu wa Anne-Marie turi kumwe hano wowe uri umunyamakuru kuri Kiss FM n'umunyamakuru kuri KT Radio cyangwa se Kigali Today byose by'umwihariko ndifuza ko umubwira abantu. Ok. Anne-Marie niba mwiza niba turi kumwe hano ni mukuru wanjye hagati yanjye nawe harimo umuntu umwe witwa Shema nkunda cyane ariko nanjye ndamukunda Anne akaba agira amahane Anne akaba okay n'umudamu ni wowe mudamu nzi ukora nze kuvuga ko ari mama wanjye wa kabiri ibyo byo ni ibintu abantu bose bazi hanyuma ni mukuru wanjye ariko tuganira nkaho tungana tugirana inama tukungurana ibitekerezo n'umunyamahane byo aho biri ngombwa cyakora sigaye akurashyiramo imiyaga hanyuma Anne kandi akaba ni umunyamakuru w'umwuga ushobora kuba umuzi mu kiganiro kitwa ubyumvute cyiza cyane atumiramo abayobozi b'abaminisitiri akabaza bya bibazo dutinya kubaza niwe uhagarariye abo banyamakuru batinyuka hanyuma kandi akaba ari umubyeyi akaba ari n'umuntu ugira umutima mwiza cyane ariko inyuma akabihishisha akaba agira n'amarangamutima cyane ariko akabihishisha ayo mahane nyine afite iyo masike ya mahane ku buryo bambwiye ngo nkuvuge yego buse si ibyo nibyo ngibi n'aba mama bavukana Antoinette niyongera yo mu muzi kuri Kiss FM guhera saa yine kugera saa munani abakoreye ikiganiro kirimo du tips ibintu byo guteka n'ibindi bitandukanye afite na YouTube channel yitwa Antoinette niyongera kuri YouTube birafatanya ariko muri introduction uvuga niyo ngira Anne-Marie niwe mwiza nawe n'umunyamakuru kuri KT Radio by'umwihariko kugira ngo tuze kwinjira mu kiganiro ndifuza ko utubwira Antoinette donc introduction umukorera nka mukuru kangira se yego Antoinette nyine ni umuvandimwe wanjye ndusha imyaka myinshi ariko ntari buvuge nyine namwe murabyumva hanyuma ako nshobora kuza gucika nkayivuga nta kibazo ese wari ikibwiye hari ikibazo murusha imyaka itandatu ubungubu yavutse mureba ibintu byose kurya byose yabikoraga ndeba ntabwo yakubaganaga pe namubeshyeye rwose ariko hari ibindi byinshi yakoraga nyine agacaceka cyane tusa ariko nyine nawe ni umuntu ufite umutima mwiza cyane ikintu umuziho cy'umwihariko ni uko agira determination ni wa muntu uvuga ngo niba ashaka gukora iki ndagikora ninshaka nzagikora umwaka ushize ariko ndagikora bibaye byiza gikora ako kanya ariko iyo byanze ntacika intege icyo kintu arakigira kandi akazirikana inshuti ze agira inshuti nyinshi hari n'izo yagiye ansiga njye menya ntazo nari mfite nyinshi agenda azinsiga nazo nyine zikaba inshuti zanjye ariko ni wa muntu uzirikana inshuti ze agasanga umuntu wiganye hehe cyangwa bahuriye hehe agahita aza muri iyo muze inshuti ze nyine kandi akazimenya kuzikipinga ni umuntu wari ugira umuhati ugira urukundo barafasha ashobora no kuguha byose agasigariraho ibyo Anto ndi kubigabanya hari igihe yigeze akubwira nk'ijambo rikomeye rikagutungura ariko rikakubakira ubuzima rikaguha direction
Ego cyane cyane hari nk'igihe yangiraga inama nk'iyo nabaga kwa ko nyine ubonye umuntu wabaye wamvugize impuhwe hakaba igihambuza yabonaga ko byari kugenda gutyo hari n'ibindi byinshi agenda ambwira bisi yase ntari buvuge ariko arabizi arabikora pe cyane ndakomeza mukubazeho impano wanto yihariyeho tutazi ni ihe nange ndashaka kuyimenya impano yihariyeho gute Talent ya indi mu muzi ho mu rugo ariko atigeze agaragariza abantu mwitangaza makuru nange kuvuga guteka eh wa guteka ariko agira arumva urabona kwa kunduganira n'umuntu harukunduganira n'umuntu akakumva ariko ashaka nawe gusubiza we rero akumva ashaka kukumva nyine ushobora kumara n'isaha umubwira cecetse tari kuma kugusubiza guteza amatwi atega amatwi pe kwibanda cyane kuri wowe Anne Marie niwe mwiza anto impano tutamenye ya Anne Marie ni iyihe ya talent yarafite mu kiri batoya tukiri batoya buriya sinzi ese uracyabizi yarazi gukina basket yabaye na kapiteni wa ekipe yigagaho sibyo ra yarazi gukina basket cyane kwa n'umukinnyi mwiza ntwara bar coach yange ndamupepe hanyuma yari wa muntu naramurebaga nkavuga se kweri nzagira iyi determination hiye yari wa muntu uvuga ngo ndashaka gukora ibindi ikintu nawe muza nkiri mutoya waravuze akiri mutoya ubwo turagenda tuzamuka inyine yarazi gukina basket ari wa muntu hora akina kera yarameze nk'abahungu yarameze nk'abahungu yahoraga rero imaze mufite we yabaga yambaye ama jersey afite bare ya basketball ngo nyine bare ya basket eh noneho akagenda ahantu hose ari muri tize akora yakundaga sport ahubwo ngo byaje kurangira gute bazabikorera zabimbwire ko mbikeneye hanyuma ariko hanyuma uwo mukino wakundaga nuwe we yakinaga basket wowe cha harya na buriya nakina guhe mukino sha sinzi niba na BR azikinye pe ntabyo ako yakinaga ikibari ko kibari ko murakiki nakinaga ikibari ko ari amasaha yo kuryama yago kina ikibari ako narinzi gukina amakarita nago yuko kera ko nakinaga amakarita nakinana n'abantu bakuru ndakana tukagira ikipe imwe hakaba abandi bantu mu rugo n'abagira ikipe yabo tukabatsinda tukabatesha narabwiranaga buri mwana twari turi connecte kuva ke wapi warabyicaga ahubwo ukaba ufite bwana wayihererana urumva ngira umutima mwiza ariko mu mukino nyine ni umukino ngewe ntabwo nakunze gukina kugira imikino myinshi nyina ndi umwana nabaga ndi muri abana basoma banariza cyane nari umwana umeze nka gutyo ikintu hobby yanjye nakoraga cyane no gusoma nabaga nicaye ahantu mu ngo nimfite igitabo Ibusuko nahoze nandike. Ye nanditse ko ubungubu yagombye kwera. Nari umwana nanditse ibitabo bibiri. Ko bya bitabo byagi. Shafite ama draft papers nzi yaki yabitse wenda ariko yarandikaga. Akirangiza nka primaire hari cyangwa akiri muri primaire simbyibuka neza ariko. Na secondaire ndumva. Ariko mwabyirutse uri mukuru murushaho tubiye ko murusha imyaka 6 wari mukuru kuri we by'umwihariko rimwe waramuhekaga ari gukubaganuka mu cyaha cyangwa se ariko byabaga bimeze Antoinette niyo ngiro mu buto wa mukobwa muto uvuze ko umwitakangira donc akiri gato ikagukobwa gato kari gushaka kumenya ikintu twose munsi y'imyaka 10 Antoinette niyo ngira arameza nyine yaracecetse cyane ntabwo yakundaga kuvuga pe ahubwo sinzi ukuntu yagiye muri radio ntabwo yavugaga ibintu byinshi byarabyandikaga akaba ari masomo nyine yakina agakina utwo dukino tworoheje ntabwo yakinaga ibintu by'imbaraga ariko yabaga ari umuntu nyine ucecetse ari n'akana yaranarizaga cyane ubona ko akunda ukora nk'ikintu akana buruta gutyo kagahita kagutse kose nkawe koko gahita wumva nyine araguhamije gahita ukosora ibyo bintu iyo bibikubwiye nta n'ubwo ngera kubisubiraho kubita uvuga uti neza neza banyujujemo ijisho ariko yari wa muntu ukunda kunyuzamo abantu amaso cyane ahoraga yanariza utuntu twose akantu kose akareba ubundi ntabwo washaka kumenya niba ababaye kuko ntiyashaka kubikubwira kereka ari nka cya kintu gikomeye wenda yituye nkwasa agakomere kukabibona ariko wabonaga nyine yihagaza kureka ko nta kibazo niba afite ikibazo rero yakuza ameze gutya atari wa mwana urekera mu tuntu twinshi yari umunyamahoro tu yari umunyamaha amahane niwe mwiza ni sister wagukunda cyane kandi nawe uramukunda cyane bitewe nuko muri introduction buri wese yavuze kuri mugenzi we by'umwihariko nawe byaramutunguye kuba warinjiye mu itangazamakuru ariko by'umwihariko rya radio itangazamakuru waryinjiyemo gute naryinjiyemo mu 2011 genda kurangira
ariko nubwo yavuze ngo byara mutunguye ko najye mwitangaza makuru najye ganda nabimubwiraho mbere sinzi niba byibuka ko nshaka kuryinjiramo itangaza makuru narigiyemo kubera ko numvaga shaka gusangiza ubwo bumenyi buke nari mfite icyo gihe najye nshaka kugenda busangiza abandi ariko by'umwihariko nkarikora ndi wa muntu uvuga ngo ese hari ikintu nahindura muri iryo tangazamakuru mu bumenyi bw'uwo muntu se mu buryo yumva ibintu n'ibindi binyuranye uko naryinjiyemo rero naryinjiyemo nahamagaye Jean Lambert Gatare nigeze nkunda kubivuga cyane muhamagara kuri telefone nayisabye umuntu wakoragayo ndumva ari ya ban pore noneho arangije amanimero ye ni muraho ni Antoinette niyo ngira nago munzi ariko nabashakaga ati se urashakira iki ndavuga ndibijyanye n'akazi mukora ashobora kuba hari yaragize ngo ni business cyangwa se ibindi nuko ampa umunsi wo guhura nawe ndaza mpura nawe turaganira ndamuganira rero we yari yiteguye kubona umuntu mukuru urumva iyo ndi kuvuga mvuga ntuje ukuntu ku buryo umuntu utanze ashobora kunyumva uko ashaka we rero yarazi ko ari umuntu mukuru agiye guhura abona nakana k'icyo gihe karangije segondere arambwiye se ko mbona uri umwana ndavuga ndi umwana ndetse anavuga n'ibyo hano yavuze ati ko mbona witonze se uzabishobora ndamuganira ni ukuri umumpa amahirwe ngiye kuri mikro n'ibinanira nintabasha kwerekana ibyo nshoboye kuko hari ukuntu yongeza kuri mikromita mpinduka uriya muntu utuje akabundi wundi ndavuga nintabasha kwerekana ibyo nshoboye rwose uzahita unsezerera mbere ijwi ryawe ryumvikana kuri radio byari bimeze bite famiye nawe ubwawe ntago nari nabibwiye abantu cyane nari harya ane nari nabikubwiye wowe ntago nari nawe twari tubizi ariko bwa mbere mwumva nakareka byifite ntago nari nabibwiye abantu kereka aho nari ndaho mu rugo abo navuyeyo nyine babwira ngo ngiye kuri radio ariko mvuga ijwi ntago ryasohokaga cita naravuze reba ukuntu mfite ijwi ritoye noneho naravugaga ntago nari nzi ngo umuntu asohora ijwi ate avuga ate ku buryo umuntu abasha kukumva nkavuga noneho n'ubwoba nagezeyo bwa mbere ngenzi ko agiye kumbwira ati wenda ndakwemere cyangwa ndaguhakana uzaza gutarata mbwa ati ngaho genda ukore utangira mu kiganiro cyari kimeze gite natangiye mu kiganiro cyitwa Isango Relax Time cyakorwaga na Sandrine Sheja na Mucyo Pascal mba misengyamo bose bari abantu babimazemo igihe Sandrine yari yarahereye kuri Sarusi yari umunyamakuru n'umundi uzwi unakundwa icyo gihe mpita ntangirana n'abantu noneho abazi Isango Relax Time y'icyo gihe abaga iryoshye muri song ya Hello ya Beyonce gambere wumva muri umuntu wawe kuri radio wumvaga bimeze bite cyane ko wowe warigiyemo mbere nabyo turaza kubigarukaho wumvaga bimeze bite cyane numvaga nta mwuka pe numvaga nyine ari wa muntu uvugira kure ariko avuga utuntu twiza ariko nyine wumva ubanje kugutwe neza ngo wumve ko bijyamo yabaga afite ako kagakeye ariko ntabwo byatinze yamaze igihe gitoya nyine kuri ako kagakeye akagenda akiyongera hanyuma by'umwihariko nawe wari warabayeho umunyamakuru mbere wari umunyamakuru n'ubu ngubu uracyari we Anto wabyigiye kuri mukuru wawe byagenze bite ntabwo nabimwigiyeho kuko ane nzi yari umunyamategeko n'ubu ni umunyamategeko kuri njyewe kuko nibyo bintu nari nzi ashaka gukora cyane ahubwo kuko nibona ubu numva ibiganiro byacu biratandukanye biratandukanye cyane ane yawe yari muri politike cyane njyewe ndi muri mutwo tuntu n'utundi nyine ubu sinkizivuga cyane nsigaye nibanda kuri utwo tuntu ibintu byakungura ubumenyi nyine ibyo wakora ni za wari uzi ko muri make nkunda cyane ni surprise call iyo ngiyo yahise ivanamo ibindi byose ariko hari n'ibindi hari n'izo cooking tips ndetse n'ibijyanye n'ubuzima tuganiraho tukaganira n'abaganga n'abandi ku ndwara zinyuranye ku buryo ubasha gusobanukirwa umubiri wawe cyane ejo nakoze ikiganiro cya mitsingi abantu bose barakireba ubabwira ko kadasindisha gukoresha mitsingi uri guteka inyama aho gukoresha amazi asanzwe ugakoresha mitsingi ubundi ukareba ngo zirwe humura abantu baba ngukunda akabye hari n'abambajije ngo akasigayemo wagashyize hehe ariko se wabona umukirahure hasigayemo akantu hari n'akandi gacupa yari yatweretse na katatweretse ni ikibazo gikomeye mfite amatsiko yo kumenya turiya tubyere twagiye turabatumiye muri Easy Delicious muzaze muzabimenya uko byagenze mu muryango hari abantu uko abantu bavukana mu rugo turi bane ariko babiri bafite connection yabo
nta twese tubane dufite connection ariko aba hari umwihariko w'abantu babiri babiri muri twebwe giye rero ubwo byaguye kuri we cyangwa byaguye kuri gewe umwihariko wawe na Antoinette no tubwizanye kuri urabona kwa kundi umuntu akora nk'ikintu akabavuga ati bya byo byose buri umuntu yangirira ibanga arabize ntamiyaga njye mushyirira turi babiri sinshaka kuza wenda ngo muvugire hano ariko turi babiri buriya kwako nyine mu ruta ntago wenda nabikora ubu yarakoze asigaye ni mama shami ntago namukubita ariko nka kera rwose nshaka gukora ikintu pya kubera ko nyine ishingiro ryo guhamya ko wari ufite amahane nari ufite amahane kandi amakosa nkayanga nubwo nyine umuntu ari umuntu arakosa nanjye ndakosa rero ntabwo byabaga ari gukura neza iyo utamurera nka mukuru bikesha undi muntu utari gi hari undi muntu umurusha amahane nashyizeho agatafari gatoya ariko hari undi muntu nyine urumva kubera ukuntu wamuhanaga cyane ntabwo yigeze kwanga mukiri batoya wenda ufite nka kenza we afite nk'icyenda gutyo ntabwo yanyanga ariko yari mukuru wawe gucyaha ugahita umwanga ku buryo nta opportunity zigomba kumugeraho niba ari ikintu kije oya uzi ahantu inyito yo kuvuga ngo ni mama we byaturutse se wowe n'umwana mama waramukubita wenda niyo yamukubita cyane yarirakarira musanga donc nabwa muhunga kandi ari we mukubise nawe rero ko namucyaga cyane cyangwa namuhanaga cyane cyangwa se useka atanagiraga amakosa menshi ni cyagitsure nyine cy'abantu baraho ngaho n'amahano umuntu aba yifitiye tu akanayasohora atari na ngombwa uzi uko guhana kwe cita ane jyewe nta shusho yo kunkubita mfite ariko ane yaguhanye yari akiri muto amaze kumenya ubwenge reka kubwira uko nabigenzaga akanashyira hose nakamukubitaga urumva yegana bimutaga kandi igihe kinini ninjye namufataga niwe wandeze umuntu wandutaga imbere yanjye hari umuhungu mu muco wacu murabizi ko umwana nubwo mama wacu nawe yamureraga nk'umubyeyi we ariko igihe kinini yahugiye mu turimo ahubwo yatireba umwana nige rero namurebaga ko nigiye nari mukuru kuko nkurikira yari akiri mutoya atamuruta cyane nkanjye ubwo bose nige nabarebaga ubundi nkabashyira hariya ariko amaze kumenya ubwenge reka kubwira uko byagendaga ane n'ubu ngubu ane ni wa muntu ni umunyakuri ariko hari ukuntu aguhana ntube wabyibagirwa ane arakwicaza akakubwira ati none se cyakora ni bimwe ahubwo ibyo nibyo namwigiyeho cyane ati harya ufite imyaka ingahe none se urabona bintu wakoze wari ukwiye kubikora nka gutya harya nigeze gukora ikosa sinshobora kubyibagirwa ko ntabwo ndi bari kubwira reka da nari narakuze nanakora ndi mukuru tubana mbere y'uko nimara yatwara abana gaturi babiri tubana mu nzu noneho hari ibyo nakoze nyine bitari byiza nanjye mbibona ahubwo ati ngiye nari nzi ko uri wa mukobwa uri responsable wa muntu uri ku murongo wa muntu ushaka kumenya ngo ibi nabikora ibi sinabikora mu by'ukuri nice to meet you ntago narinzi ko rwose ushaka gukora ibintu nk'ibyo ngibyo kuko njye narinzi ko uri wa muntu ndabyibuka kabisa kandi hashize igihe ariko ibyo bintu byatumye nzinukwa ibyo nari nakoze icyo gihe ni ikintu kimporamo nuko nguko aguhana akubwiza ukuri ko ibyabaye akakubwira tuje ariko akakubwira ijambo utazigera wibagirwa hanyuma ikibazo nabajije Antoinette gisa nicyo nawe ribuze kubaza mugira inama ukamucyaha no kuva na kera uri mukuru we umufata neza kugira ngo umufashe gutuma bigenda neza wowe by'umwihariko itangazamakuru ryinjiyemo mbere wakoze n'igihe kitari kinini kuri Radio Maria wakozeho ibiganiro bitandukanye no mu makuru wumvikanagamo wowe niki cyagukundishije itangazamakuru bigatuma uryinjiramo kugeraho urimazemo imyaka irenga 10 buri rero jyewe ntandukanye na Antoinette itangazamakuru narikunze ntangiye kurikora ariko we yarikunze mbere kandi navuze ko ntabwo narinzi ko yaba umunyamakuru ntabwo ari uko narinzi ko atabikunda ahubwo yarigirira makeya ntabwo narinzi ko yabasha kuvuga nyine nk'isaha akabwira abantu akabona amagambo yo kuvuga kuko we rero yakundaga n'uturadiyo n'ibiki byose wasangaga igihe kinini cyo akimara kuri radiyo jyewe ntabwo igihe kinini cyane nakimaraga kuri radiyo nakimaraga muri filime kumva twari dutandukanye ashaka kumva radiyo umunsi wose agiye nkareba filime umunsi wose nazo yarazirebaga ariko gakeye tumaze gukura n'ubu ngubu uracyakunda kureba filime ye baba we nshobora no kuyireba kugeza mu gitondo n'iminsi n'ibiri nta kibazo agatawa muri iki gihe yitwa gute nshaka uyu munsi ntabwo ndimo kureba ni amasezo mashya uri kureba hajya mu kureba iyo narebye kuwa gatandatu ntabwo nyibuka hari iyo narebye samedi nshyashya nabonye hariya irimo abantu hari ukuntu bagiye kwivanga sinibuka izina ryayo ukunda filime z'ubuhe bwoko amafilime si ubwo ameze gute amenshi hafi yose ndayareba ariko nanga komedi nanga romantike
nanga ni ibintu bya science fiction bya bindi birimo amarobo ama ibintu bya ma extraterrestre ukuntu eh na ma vampire nago nyakunda nikunzira za filme nyine na ma drama zirimo aba spy eh ibintu byo kwespiona ibintu bya kwivanja ibintu nkibyo nyine biri politiko ko ne domaine ya ndukana na eh ne domaine rero jewe ninjira mu itangazamakuru mu byukuri yari nk'impanuka yari nako cyari igihano kwako niga jewe nari nziko nzamunyamategeko ukomeye zari nzozi zanjye ubu ngubu abantu benshi tuziranye turahura kangara ati salama prokire kuko abantu banze ndumwana bajyaga bibaza se uyu muntu azamunyamategeko kandi nkabwira n'icyo nzashaka ntagara umunyamategeko woroheje nari kuzaba prokire wa repubulika noneho ikiri umwana niki cyabikwerekaga ntabwo mbizi narabivugaga noneho nabantu bagira babimenyeraho ariko hari umuntu twize guhura ntabwo yaranze nako kandi uhora warigize umuntu ucimanza nyine utwana dutashitwe tuvuye ku ishuri umwana barwana bararwana kwako ni mukina nyine mugashwana rutuntu nk'abana bararwana barwanye rero nsambashyira hariya nyine ntagera ibyo kandi barana binshi twese kandi inshuti tutashye ntabwo mwari mukwiyembashyira wowe wakosheje curubanza nyine bariyunga bayahoberana turataha umugabo wari urimo duca aho abireba byose arafasha uziga amategeko rwose wajya uca imanza zitabera ariko abivuga kwa kundi nyine ubona umuntu ntabwo yabigize ariko yarabivuze nibuka ko nanjye mbikunda ndavuga ko uzwi umuntu areba kure ngenda nabiyemeye sinzi n'abana byibuka ntaha naciye igikuba ko bambwiye ko nzamunyamategeko abantu babizi babibonye mwebwe muba muri mu bindi bintu ntazi ibyo ari byo ariko ntabwo ari nawe wabiteye cyane sinzi impamvu mu by'ukuri nakundaga kuzamunyamategeko gusa numvaga nzabawe ndagenda nibuka niga muri tronkome kwa kundi mujya kuzuza ibyo muziga ahantu nigaga direkiti sacha avuga ati wowe ntabwo ugomba kujya muri biriya uzi ibintu bya siyanse mibare urayumva ama fizike n'ibiki uzagenda wigive nambwira niyo wambwira ko ni niga siyanse nzavumbura ikindi kintu abandi batavumbuye nziga najya kwiga nyine amategeko muri seconde muri cycle superieure ngezeyo nyine mbona burya birarangiye si nk'ibyiza mbivamo narayize seconde ndayirangiza neza amategeko ariko sinabona ya bourse bafatiraga amanota menshi amanota arindwi yari menshi cyane sha niyo waba ari umuhanga ungana gute ari umwenda nari umuhanga nari ndaho ngaho mbaye we yari umuhanga cyane kundusha simbizi amanota arindwi ha sha amanota arindwi yari menshi yari menshi ariko pe nta miyaga gishyira amavugisha ukuri bizi rwose hanyuma rero amanota arindwi ndayabura mu rugo nyine bararakara kuko urumva nkirangiza pime njya muri secondaire nafite amanota meza cyane barabonye ndanye secondaire meza gutya mbwira turabizi wowe ubwo warakuze wumvise umaze kwirara icara hariya ubanze witekereze wumve icyo ushaka finali rero biza kurangira ngiye kwiga mu itangazamakuru itangazamakuru naryize kubera ko mu bintu byose yari bihari nabonaga nta kindi nakwiga sajya aho nkubeshye nararebye mbona hari ibintu bya environnement development rari hari hari ibintu bya comptabilité sociologie bya bintu nyine bindi birimo ibintu by'imibare by'ama comptabilité nyine n'ama nabikije nabikuje na ibintu nk'ibyo ndavuga sha ibi bintu ntabwo ndi bubishobore ubwo rero imaze kuvuga nanze kwiga siyanse nkiyibuka imyaka itatu maze niga mu mategeko nta n'umubare n'umwe wari urimo comptabilité twigaga nayo nabonaga ikomeye sinayibashaga ndaba rero ibi ntabwo ndi bujye kubyiga nkajye barambwira bumva bakugiraga n'inama bati ariko wakwiga itangazamakuru ushobora guhura n'ibintu wize uvuye mu mategeko ushobora kwiga itangazamakuru ukazagira nka spécialité mu mategeko ndavuga uzi ko ari byo njya mari kuko nyine ari ukuvuga ngo nukurangiza umuhango gute se umuntu yiga kuvuga gute kuba usanzwe uvuga nyine yarabikundaga njyewe numvaga ntazi ibyo ari byo mu gihe we noneho yanze kwiga ibindi akajya kwiga kuvuga njyewe numvaga nabuze ibyo niga kuko ndyana ukavuga uti nyine kandi uko niko yavugaga yavuga se nigute uzajya kwiga kuvuga yumvaga ari ugutege bwa mbere uvugira kuri radiyo we hari ryari bwa mbere hari igihe wenda cya test ariko bwa cyenda mu 2009 n'icyenda cyangwa n'umunani hari ushyira n'icyenda navugiye kuri radiyo mariya cyita ibintu navuze uyu munsi wabinzanira nshobora kumwishyura kugira ngo abisibe wari umeze mu byagenda kugenda bimeze nk'akagori kari kumbabura urabona ko ndibatse akagori kagatangira guturagurika niko bajyaga batubwira iyo bavugaga nyine ibintu abantu batumva wirukanka mwira umwuka abakunzi bari demana rwanda mbese njyewe mba numva abantu bakora kuri radiyo mariya b'igitsina gore wenda ari nk'ababikira abantu donk bihaye imana
Njyewe nziko ngomba kubikora ndavuga nibura reka mbikore mvivura kwa Kariste nakoze nzavana misomo n'ibihomba cyangwa se nibipfu wende cyari kwishye intege n'amafaranga kuko namaze igihe kinini ntahembwa nkitangira nkora umuntu wimenyereza ibyo nibyo byari kwishye intege ariko ntibyanshye intege kuko njyewe mbandi kureba nibirangira bizaba bimeze bite isura nifuza ko ibyo bigira nibirangira bizaba bimeze gute nago rero kugeza ntakiranshi intege kubera ko buri gihe nyine mbavuga ngo oke bino bire kuba kubera ko nshaka biriye nkita kuri bya bintu nshaka kugeraho cyane nyuma ane uti byaguciye intege abantu kugira inama barabwira ati natwe twatangiye gutya hari nibindi byawe muri rusange cyaguteraga imbaraga kumva ko igihe kizagera bikagenda neza n'igihe shana gwe ntekeza ko bizagera nka mu munyamakuru numvaga nzabyiga nta kibazo reka mbikore niteranya n'incuti nta jama ntacyo batazajya bananserereza ngo bakora kuri radio doki numvaga ari kuvuga ngo ngira ibyo nkora byageze baranambwe batari kuzikwiya ba seve iseve yikize muzajya kwerekana ngo ugiye gusaba akazi muri tangaza bakoro nti wapi kandi urambwiye sha byabaye byo nuko ahubwo nagize agatima ko kubikunda ngeze muri stage kuri radio Rwanda avuga nyine mu bantu bose bari kunya pressia kuko wenda bumvaga ko umustajeri ari wa muntu nyine uje kwiga kore maze gero narigiye kuri radio Maria naje nyine nabakandagira like kuza wiyemeye ariko naravugaga abantu bakumva ko ari byize kubera ko nyine hari abandi bari barantoje imbere yawe umuntu witwa rero Face Mbabazi niwe waje ndanamushimiye cyane menye ubushize mbo twagadire ntari namubuze Face Mbabazi yaraje arambira ati ah courage birano suko ari byiza kandi yaboraga radio Rwanda icyo gihe ni byiza ijwi ryawe ryavamo n'umunyamakuru ni nawe watumye nkunda biriya biganiro yakoraga ikiganiro akajya ambwira ati nk'ikiganiro nka kiriya wanagikora neza cyane ndavuga yewe okay ati ntuzacika intege ibiki byose isoko rya hanze hano riranagoye ariko uzabikunde ntuzabivemo nambwira ko ntabishaka bose yabivuga nyina abasitajeri bari kutwumva bagaseka nabagaze umuntu ari mabwira ko nari byo azakora ati wowe rwose mbese akunda guhora abimbwira ngize imana nkiri muri stage nyine mbonye akazi rero ngira imana nyine numva natangiye akazi abandi bakiri ku ishuri nanjye kubona agasahara ndavuga ko byari nari byiza wana nicyo gihe nabikunze kuko nyine nanjye kubona icyo bizana ubundi mbere numvaga ntazi ibyo ari byo ariko mbonye akazi abandi batagafite mbona n'udufaranga atari tubi ndavuga ko burya umuntu yaba umunyamakuru radio DC ni nayo nakozeho stage mbere yo kujya kuri radio Rwanda nabo baranyigishije ako ngiye ntabwo nakoraga yo stage ngiye nari umukozi umuntu ukomeye ariko ni navuba anto yaciye ako isango relax time kabisa mwarakoze biriya bihe abantu bari bacyumva radio cyane ariko bitabujije ko surprise call tuyumva kirya gihe easy delicious kuri Antoinette ningira kuri YouTube urumva kirya gihe content nago yari content itandukanye n'izindi abantu bari bamenyereye nitwe twazanye ibintu byo gusobanura indirimbo kuvuga inkomoko y'amazina kuvuga filme kuvuga utwo tuntu n'utundi utwastise n'ibindi nk'ibyo utwo dutips n'ubundi n'ubunkungu bunkora Antoinette bisobanura iki Antoinette hariye bisobanura iki n'ukuri ntago mbyibuka nubwo nakoze ako kazi pe nkubeshyise ababyeyi bakubwiye ko ari iki cyatumye bakwita Antoinette
nyagukuru wanjye yitwa Antoinette yitwaga Antoinette ariko narasobanuje bambwira ko impamvu bari nyitiri ari uko arya bambwiye ko ari uko yankundaga cyane namukundaga cyane numwe muri twebwe twahuzaga nyine ngo gatoya basanga rero byaba byiza banyitiriye izina rye kandi hari n'ukuntu ufite umubyeyi ukavuga uti umwana mbyaye reka none umwitirire uyu nguye nuko ko nevugaga kera kiri umwana cito ntabwo amaze naye uvugaga gute byaba bituma abantu bose ko bazajya banyita kera narasobanuje ndi muto ndakana narabazaga cyane nkabaza kuki mwanya se Antoinette ndumva ndabibaje ndi muto niga nko mu mbere primaire mama wanjye mbwira nyine iyo mpamvu ko twari dufitanye nyogokuru wo ntago bavugaga Antoinette nyogokuru wawe yitwaga Antonia niyo mpamvu twamukwitiriye mu mutwe wanjye numva ko nitwa niyo ngira Antoinette Antonia noneho wambaza nkavuga ngo nitwa Antoinette niyo ngira Antonia nkabivuga ndi fiya cyane numva nyine numvaga ndi umwana w'umusirimu ufite amazina atatu nyuma rero nkuze nsanga Antonia mu kinyarwanda nibyo Antoinette ni ryiza okay urakoze urakoze Anne Marie bisobanura iki shareka nkubwire kwanza ko Anne Marie ntabwo ariko nitwaga au départ ni kuri ya numvise sabe akwita Anna Maria oya uje no kwiyakira ubundi au départ ababyeyi banjye banyise Anne niwe mwiza njya kwiga nari umwana wiga nko muri primaire nko mu wa mbere cyangwa tujya kwigira kubatizwa umugabo watwandikaga abantu bandika abantu bo kubatiza sha uzi ibyo yankoze twaragiye ndanika izina ryanjye Anne birarangira agiye gutanga amazina list y'amazina yongeraho Maria giye kumva barahamagaye ndavuga giye ntabwo ariko nitwa naraburanaga ndambwira ntabwo ariko nitwa Anne ntabwo nitwa Anna Maria aravuga ati nta muntu nigeze mbona aha hantu kuri aka gasozi dutuye witwa Anne aba ana bose bagira na Maria kuko nyina nuko yabivuze ba ana bose bagira na Maria arishyiraho ku gitugu ndayinambwira umubyeyi wanjye ni muzi byambaye ubongeyeho Maria ariko nako ni keza kihure ariko waje kuri kuze nkanga kana Maria ariko nyine izina ni rikujije ubu nariyakiriye none nsigaye mvuga na Maria abantu bakanaseka bati Maria ki Anne Marie ukunda gucharenjinga abantu cyane mu kiganiro ariko twe turi gukora ka entertainment ntabwo turi kugucharenjinga ubeshya nyine niko ko ntazi icyo bivuga ntabwo nkubeshya ndagusimbutse wambajije icyo bivuga kandi ntabwo ari ikindi gisubizo kugira ngo ahubwo nungutsemo Maria Maria ni yungutsemo gucharenjinga cyane by'umwihariko abanyapolitike kuganiriza abantu bafite za ministeri bayoboye abantu bafite ibi donc departement runaka bahagarariye muri za ministeri mu bantu ba challenge inzo mu kiganiro ninde mwaganiriye kuri micro muri live kavuga uti byagenze neza bose pepo nawe nshikara bose rwose turaganira bikagenda neza kuko baguha ibitekerezo ariko hari umuntu umwe twigeze kuganira wanasohoka yarakaye ntabwo ndi umuvuga yasohotse yarakaye cyane simbizi nkubwire twumve imakile wa transparency uriya ntabwo ndamutumira mu challenging ntabwo wigeze umutumira mutumira aje kumfasha gucarenjinga abantu kuko abafite data abafite data buri uko gucarenjinga ibintu byose aba bifite kandi akazi ke umva agafite ku mutima no ahantu hose by'umwihariko ni umwe mu batumirwa ukunda guhostinga cyangwa ukunda ibitekerezo ndamukunda we sha mama imakire ndagukunda pe kuko mbona dufite ibintu tujya guhuza kubera ko avugisha ukuri ntago arye ry'iminwa ngo abice ku ruhande niba bakoze investigation bakabona Anne yakoze iki iyo umutume mu kiganza akavuga ati uzi ko Anna Maria akaguha urugero rw'ahantu ruri press ntabwo ari wa muntu baza ngo ujye kumukuramo igisubizo ku ngufu araza akabiguha neza akaguhana doni n'ibintu byose by'ibyose biba bimeze neza biteguye ndamukunda rero ko avugisha ukuri kandi ni wa muntu utarya iminwa ushobora kukubwiza ukuri kandi akakukubwira uwo uriwe wese mba numva namukopiye ako kantu kamushije iyo mu ngero yatanze nakunze cyane ni ibitekerezo bye ku nkwana Antoinette Marie Macre Ingabire yatanze ikiganiro ari kuganira na Sabe aravuga ati inkwano zizaveho n'undi nta kintu zimaze babogamira ku ruhande rw'umukobwa niba ari umuhango wo gushimira cyangwa se niba ari umuco muri rusange ku ruhande rw'abakobwa gusa ariko ntabwo Anne Marie ngo uciye mu ijambo nawe ndaza kukubaza tukiri kuri Marie Ingabire Macre wowe nta mwana w'umukobwa ufite
ariko se igihe cyageze umukobwa akaza kukubwira ati rero mama gutya na gutya ngira inama details zose ariko uriya musore dukundana cyangwa se turi mu rukundo bwa bari amukweretse nta nkwana afite umukobwa wawe wagira inama se mukamutanga ntago namubuza gushaka uwo bakundana bahuje bazashakana ubuzima kubera ko adafite iyo nkwana niba kuko ashobora kuza afite inkwano ndetse nyinshi cyane ariko akatwara umwana wanjye akajya mukubita akamutwara akicwa n'agahinda mu rugo ntabwo ari byo namwifuriza rero aje akabimbwira akabisobanura akambwiza ukuri namubwira se uramukunda yambwira ko amukunda kandi yiteguye kumusanga kandi nkabona uwo muhungu afite imico myiza kuko namubwiye nta kibazo musange kuko inkwano byanze byabemeze nkaho ndi kumugurisha byabemeze nkaho ndi kuvuga ngo ya nabanza kwishyure wantwaye amafaranga menshi akwishyure mu nkwano bagacirirekanye yahuriye mu muryango ukuntu bimeze gutya na gutya agomba kudukwera gutya na gutya kubera kwifatwa nk'ishimwe mu muco wacu ni ngombwa ko umuntu yigira ngo hatari kubaho gucirirekanye mu buryo umukobwa bazakobwa niba uwo mubyeyi yatekereza ko iryo shimwe rigayitse kuri we akavuga ati njyewe urabona koko washimira gutya ubwo uwo ni we abafata umwana we muri ubwo buryo ariko wambajije njyewe njyewe rero ambwiye ko uwo musore bakundana nta nkwano afite ariko nkabona ibindi byose arabyujuje ni umuntu w'umukozi azakoragira iyo nkwano ndetse banabeho neza icy'ingenzi kuri njye ni amahoro yo mu rugo n'urukundo kurusha hari n'ikindi imakiri yavuze abantu cyateye n'impagarara cyane kuri twitter abantu bavuga ati oya abandi bati nibyo umuco ugomba gukura ati bajye bafata n'umwanya ababyeyi b'umukobwa nabo bajye gushimira b'umuhungu nabo baba baramureze nawe niko ubyumva ibitekerezo byawe bombi bashimirana none se abana babo ntibaba bagiye kubana urumva none se cita ufite umwana w'umukobwa ngiye mfite umuhungu umwana wanjye abanye n'uwawe amahoro amufashe neza wenda mushyize no mu murongo mwiza wanjye hari ukuntu bitari bimeze neza se gushimira uwo mubyeyi n'icyaha nawe ni ukuvuga ngo wumva ko bikwiriye kuba ngombwa ko ishyigikira uwo muco wo gushima sinzi niba uri kuvuga ngo umukobwa ajya guka umuhungu ariko niba ari ugushima ndabishyigikiye niba ari umukobwa ujya guka umuhungu akabivamo daboro ntabwo nemera ko inkwano ari ishima gute se kuko ababyeyi bombi barareze niba ari kaminuza niba ibyo wamwishyuriye ushobora no gusaba umukobwa afite amashuri menshi umuhungu afite amashuri menshi kurusha n'umukobwa ariwe ubwo ni ukuvuga ngo ababyeyi nibo badepanshije cyane kurusha ababyeyi b'umukobwa ariko ntabwo rero inkwano ikwiye kubishimwe pe biriya bintu bavuga ngo ushimwe ngo ry'umubyeyi gute se ababyeyi bose ko bavunitse kuki bose batashimirwa ahubwo nemera ko ari ikimenyetso cy'itangira ry'uwo muryango bagiye gushinga ariko kandi ikimenyetso kiba hagati y'aba babyeyi bombi bashyingiye abana babo umwe ashobora guha imwe inka n'undi akayiha undi bashobora guhana taburo bashobora guhana imodoka nta nubwo numva iyo principe yo kuvuga ngo niba ari inkwano batanga inka cyangwa batanga iki nk'ubu nsigaye numva zabira mu mashini ririya ni ishyano igihugu cyagushije kuko ubundi ntabwo bibaho niba ari inka ni inka niba ari amafaranga ni amafaranga niba ari imodoka ni imodoka niba ari imikoro yacitse ni imikoro nyine cyangwa se nk'umuntu sinshobora kugukunda umwana wanjye agukunze mufite akaba afite nka ka YouTube channel ka ebana gafite nka subscribers nka miliyoni agatavuga ati iyo channel ndayikwihereye ubwo siyo sishimwe rero si ikimenyetso gikomeye nawe se nshimira cita nshimira rwose abantu bose babyumve ariko ese ane kuvuga ngo ntabwo ari ishimwe tuvuge uravuze ngo niba muhaye impano ni ikimenyetso none se kuki bitaba ku mpande zombi kuki icyo kimenyetso kiri guhabwa abakobwa gusa nibyo navuze pe ntabwo nibaza n'impamvu iryo shimwe rihabwa ababyeyi b'umukobwa gusa ibyo bita ishimwe ngiye nita ko bidakwiye kubishima ese niba ari ikimenyetso wa mugani wa Antoinette kuki gikorerwa ku ruhande rw'ababyeyi b'umukobwa gusa mu muco nibo bonyine bakwiriye gutangiza umuryango cyane ko njye numva ko n'ubundi iyo bagiye gufata irembo ababyeyi b'umusore cyangwa se abakuru mu muryango we nibo batera intambwe baza urumva ko igitekerezo abagira igitekerezo cyo mu muco nyarwanda umuhungu niwe kuva na kera na kare yarakundaga akaza akanabibwira umukobwa asanga n'umukobwa yakunze umuntu ntashobora kubivuga kuko bitari mu muco utangije umuryango ninde
utangije umuryango no kuvuga ashaka no kujya kuvuga reka kamutera indobo ose umuryango uraguma oya tutwemeye ko nyine byagenze yambwiye arabyemera uvanga yateye intambwe ya mbere no umuhungu wabikoze umusoro ubuyiteye ariko hari n'abakobwa ibihe byarahindutse ashaka kuza akabikubwira ariko mwebwe ngo ntimwaba ari ikibazo cyane nta kibazo mbere ari ikibazo umukobwa avuze ati mze rwose hari mu rugo rwo kwa runaka nakunze yo umusore tuzaje kubakwera cyane nabwo nta kibazo mbyumvamo pe none se ko hari nabayatanga bakayabaha barangiza bakagaruka bakaza guko nuko babikoze mu gikari tutabireba ariko birahari mu yandi magambo rero aho ibihe bigeze niba wahisemo ko uwo mukobwa abantu baguye hayi umugeni bashyingiye umwana wawe mu muco wawe ukubyemera ukaba wagenda ukabahinka fine niwa amafaranga ntacyo bitwaye ariko abantu ntibakwiye kubipfa nta nubwo numva umubyeyi avuga ngo gute sunshimira gutya ese ubundi umuntu agenda icyo bamushimira ngiye niba ngushimiye ikintu wakoze nkaguha impano mbona mfite ubushobozi cyangwa sinagukwiye kuki wambwira ngo ngiye hari n'ababyeyi babuza abana babo gushaka akamubwira ati ariko ati nubwo ukunda uyu uwo kuba runaka dore bameze gutya na gutya kandi umuryango uzaguka ariko wenda umubyeyi we yarakunze gutya na gutya ubwo na amafaranga bagira imana ntibabyeyi bana Maria ubwo se koko ubwo ibyo bintu wabimbwira gute kuko ngiye nemera ko ibintu bishakwa umuntu uyu munsi ashaka kuba afite ibya mirenge ku ntenge ejo mu gitondo agahinduka wa muntu wabaga mu gace k'ingunguru byo n'ibyo bintu twize kera twebwe urumva ni ukuvuga rero ngo niba uyu munsi umutungo ushobora kuba ufite ejo ukayoyoka ni kimwe n'uko uyu munsi waba uri umukene ejo ukaba umukire ibintu birashakwa ariko umutima ntugurwa umutima wasanganye umuntu nuwo niyo yatunze miliyari atagukunda uzababara ibitekerezo byabo ngushimye ijambo sorry ariko yarari gusoza n'ubundi Antoinette niyongera ndetse na mukuru we Anne Marie niwe mwiza afite amazina meza bose niwe mwiza ibyo yari kwisa afite impamvu ikomeye ugamije iki niwe mwiza ndi kuvuga izina bisanzwe ndagukunda compliment ntabwo ari njyewe witwa niwe mwiza njyewe nonse mwazimpaye ba niwe mwiza uyu munsi niwe wazihawe Anto session ya nyuma mwese muri abanyamakuru kazi ariko ndifuza ko iyi session ibi yanyu ufite ibibazo ufite by'amatsiko wifuza kubaza mukuru wawe kuri kamera nawe hari ibyo ari gukubaza tubanze wowe cyangwa hari ibyo duteguriye se turi bubaze no ibigiye kuva muri mwe ibyo nabateguriye ni ibingi turi kuganiraho ndifuza ko kuri kamera ndabizi ko nibwo bwa mbere bigiye kubaho kuva mwavuka padi siyare tuteguje ngo dutegure koko ikintu ndi kubona twimanukire ikintu ndi kubona uri tayari ntabwo ndi tayari nambariza Anto arakubaza nyuma wibuke ko yakubwiye ko ibintu byanjye byose mbihishe ubu ushobora gusanga n'igihe utari tayari ku muntu oya ariko inzira sitende mubaza iki ntabwo ari ngombwa bibi by'amatsi oke mbaza kuri izi delicious no reka nkwere buri wese agira utuntu tw'amatsiko hari nibyo sinzi ingingo twavuze uravuga ngo nawe ntabigwa rubizi ko ariko byagenze cyangwa bimeze gute okay reka mbonye ikibazo kimwe uramuzinze reka kanaga kwaza bambwiye ngo ushyiremo imiyaga ane mu batumirwa maze kugira watumiye utumira abayobozi hafi ya bose b'igihugu uri hari abataraza niwe umuyobozi w'igihugu umva wifuza kugirana nawe ikiganiro muri kariyeri yawe mbere y'uko uva mu itangazamakuru wa muntu uvuga uti uyu muntu tuganiriye navuga nti kabisa akazi karakozwe numva nakwakira perezida wa repubulika umunsi mwakiriye nkamenya ngo muri ikiganiro yakoze ndimo cyangwa nari ntiyoboye akitaba akazi cyangwa se akambwira ati nyakira icyo gihe rwose naba numva mbikoze ariko wenda ntibyavuga ko nahita ndivamo ako cyaba ari ikintu cyiza mba numva byaba biryoshye sinzi uko byaba wenda urwego byaba biriho ariko numva byaba byiza hanyuma harya na kahe kazi bashaka gukora kera ni procureur ni umunyamategeko kazi ukagira iyihe titre procureur wa repubulika ubu se ugize amahirwe ukamubuye ubu ngubu niki wahindura mu gihugu ubona gikwiye guhinduka shahu ruswa ibihano bya ruswa ubu bantu baravuga ngo birakomeye ushaka kukunda guhana kabisa yanga ubutabera kubaho ubutabera yanga karengane vuba karengane kubi nuvuga ngo niba hari umuntu ushobora kuba yazira ikintu kubera ko cite yampaye amafaranga nkamuryamira mana ruswa nicyo kintu cya mbere naho igihano kirenze hari menya no kwica umuntu simbizi kuko ubu mwishe mu bundi buryo hanyuma akubaje ibibazo bibiri by'amatsiko agufiteho nawe mubaze
nibishake birenge bibiri. Aha, ikibazo cya mbere. Umva giye ariko ntumbaze nka babayobozi uzana mu kiganiro. Ushyiramo imiyaga. Wakuze uko ndetangaza makuru, sibyo? Yego. Uranarikora wari haraniye. Uyu munsi wumva intego yari kujyanyemo wari wayigeraho. Numva umutima wanjye waranyuzwe nakoze itangaza makuru nka passion na cya kintu numva nshaka gukora byanze bikunze niyo naba nta nyungu mvanamo kugeza ubu ngubu numva umutima wanjye waranyuzwe aho nashakaga kugera sindahagera neza ijana ku ijana no kuvuga ngo intego yanjye yanyuze sindayegeraho neza ariko narenze kimwe cya kabiri cy'ibyo nifuzaga uyu munsi umva vuye mu itangaza makuru wakoreye. Stylist. Nakwikorera ni cyo nakora cyangwa se nkakora na n'indi miryango ama NGO. Ni ko kazi kandi gasigaye numva nifuza gukoramo cyane. Hanyuma ntagakozemo nakwikorera. Ni cyo kintu ubu ngubu nahita nkora kakanye. Uvuye mu itangazamakuru Antoinette niyongira wabuhombye iki? Naba mpombye uko kubana n'abafana banjye bya hafi kunazaga buri munsi nkaganira n'abantu nkabategurira kandi sinabigita ko ari igihombo ahubwo nazakumbura urumva ndimazemo igihe kinini kuva mu 2011 nazakumbura yego nazakumbura rero icyo gihe kuko niyo ndi muri konje nkumbura mikro ngira ngo najya nyikumbura ariko by'umwihariko nkakumbura ibyo bihe byiza nagiriye kuri mikro ikibazo cya nyuma ni wowe ngiye kukibaza Antoinette ndakimubaza mu bundi buryo ni ikihe kintu cyakubayeho cyangwa se ni ikihe kintu cyakubabaje mu buzima bwawe kuva wavuka kugera uyu munsi nigeze kugira ibyago nigeze kugira ahari ibintu byinshi byarababaje umuntu akagenda nabitambuka babyifuzaga birababaza cyane sha cyarambabaje pe nibindi ni byinshi byambabaje ariko icyo cyo kiri hejuru cyane icyaguhaye byishimo by'ikirenga cyo ni iki kubyara umwana bito no munsi byaranejeje uwo munsi no buri munsi ngenda mbona binejeje ariko no gushaka umuntu tubana no munsi yampaye byishimo by'ikirenga kuko ibyo bihoraho ni ibintu bihora byirenuvera amagambo by'umubwira wende imbere y'abantu cyangwa se uje umubwira muri kumwe gira ikintu umubwira ibyo ari byose iki kiganiro numwe mu bari kukireba kuri isi ibintu umubwira byose ndemubwira mureba pe murakoze hanyuma arabizi nyine ntabwo ari nk'uko mubugira kuri kamera ariko arabizi byinshi ndabibwira cyane hanyuma Anto dusoza we cyagushimishije ni iki kuva navuka no kuba narabashije kubyara uriya mwana mubona witwa Abesha Mikigenza. Hari abantu bamwita Abe cyangwa Ebu ariko ni Abe ry'Irinyarwanda. Abe nk'umuntu ufite Abe abakomoka. Yego. Afite amazina y'Ikinyarwanda gusa. Ntabwo ari Abe. Afite amazina y'Ikinyarwanda gusa. Rero ni njye manager. Byari mwavugaga by'inkwano. Umuntu bazakundana afite ibibazo. Atandebye byari mu guhanga ahungu nibo bajya kubivuga mbosa. Umva dutahe reka twitahire bye. Kantu Rose TV show atinya karaje. Nako inyuma rebe inyuma yawe. Rebe inyuma yawe. Kunebwo wa. Rebe inyuma yawe, rebe inyuma yawe. Hey, kuzikora ibyo. Agati kubituri gore kigana yagiye guhaguruka akagenda. Reka nshimira by'umwihariko Anne Marie niwe mwiza ndetse na Antoinette niyo ngira. Wakoze cyane Chita. Wakoze nawe Chita. Chita Magic.